ubukwe niryo jambo ryonyine mama na nikuze bavugaga ndetse na bamasenge bose bari babishyuhiye mu gihe njyewe nari ndi kurwana n'umutima wanjye ibitekerezo bitari kumbanira natekerezaga nikuze ukuntu ubukwe bwe bushobora kutazaba kubera njyewe nahoraga ndi gusenga Imana n'ibisekuru ngo icyo gikombe kindenze kuko sinari gukira umuryango wanjye n'ubundi utarusanzwe nkunda. Ubukwe bwari bwabaye ubukwe wacu ariko imyiteguro yo kuvana Kanyandekwe ku buyobozi. Ibyo Kanyandekwe atamenye nuko mu nama z'ubukwe ari naho bategurira kuko bazamuvana ku ntebe yo kuyobora urusisiro rwacu. Byose nabiteze iminsi kuko kubitekerezaho nshaka ibisubizo kwari ukugambanira ubwenge bwanjye. Kuko ibisubizo byari ntabyo mu gihe nikuze yari mu byishimo imyiteguro yari igeze kure ingendo Cyizere yakoreraga iwacu zari zagabanutse ariko njye nawe twari tuzi ukuri gushyinguye mu mutima we nari nsigaye mpora nkonje nikuze akabibona ntamenye ibyo ari byo ariko ntiyaza kubimbaza kuko yahoraga ahuze kubera imyiteguro y'ubukwe bwe nuko rimwe turi babiri mu rugo aranyegera arambaza ati se ko mbona utishimye ufite ubwoba bw'uko ngiye kugusiga humura niba ushaka waza tukajyana kuko ndabizi mama ntabwo akoroheye ariko nzi ko nawe azahinduka humura. Ayo magambo yankoze ku mutima nuko ndibaza icyamuhinduye kiranyobera ariko ibyo ntago byari bindeba ubundi nta mpamvu zo guhangana nanjye kandi yaragiye kwigendera. Nabwo nariruhukije ndamubwira nti ntabwo nasiga mama ariko nishimiye kugiye gushinga urugo nubwo ntabura kubabara kuko nzasiga irungu. Nikuze yarasetse ati nujya ubona ufite irungu ujye uze unsure unganirize tuganire ariko nabucura arahari humura rero. Nikinje imitima kuko numvaga namubwiza ukuri ariko ntaho nari kubihera namusubije ngira nti nzajya nza rimwe na rimwe wicyo atarazi nuko gukomeza kumpatira kujya kumusura ari ukwikururira inzoka mu magi. Umutima wanjye wari uremerewe cyane mu gihe nikuze yari ari ku gasongero cy'ibyishimo bye. Ibyishimo numvaga nikuze afite byanteraga kwibaza ukuntu gukundwa biryo ariko gushinga urugo bikarushaho cyane cyane iyo uri amahoro mu rugo rwanyu. Umunsi umwe mama nikuze ndetse na bucura bari bazindukiye mu murima ndetse na bamasenge bose bari bagiye kuko imyiteguro y'ubukwe mu rugo bayigeze kure hasigaye utuntu duke. Ubwo nanjye nari nasigaye mu mirimo ngo bagiye mu murima bataza kwicwa n'inzara dore ko bucura yari yasize ncaniye umuriro mu gihe nari ndi gushyashyana muri ibyo bimwe mbimena ibindi mbikiza. Nagiye kumva numva Cyizere aje asuhuriza n'ubwisanzure bwinshi nk'umuntu uzi neza ko ndaho njyenyine. Naratunguwe cyane ariko ndamwikiriza ngira nti muraho neza namwe. Nasohotse mu gikoni nsanga Cyizere antegerereje mu mbuga amatsiko y'icyo ari kimuzanye yari menshi ariko nagombaga gutekereza nkamwumva. Cyizere yamaje akanya nta jambo avuga ariko ndi kumuhumurirwa hafi yanjye nuko ndamubaza nti ese kutavuga uri mubiki. Cyizere yansubije amwenyura agira ati narambuye amaboko ngo umpobere ni wowe ntegereje. Namubajije ukuntu nari kumenya ko yarambuye amaboko atabimbwiye ansubiza mu magambo meza ambwira ati nari nzi ko umutima wawe wumva gutera ku mutima kwanjye. Naramwenyuye ndamubwira nti ujye ureke iyo mikino na waransubiza ati ni ukuri si imikino gusa sinareka kukubwira kuseka neza. Buri uko umuntu yambwiraga ikintu kiza kuri njye nagiraga amatsiko yo kwireba gusa simbyiteho cyane kuko nari nzi ko bitashoboka. Tugihagazeho imbere y'igikoni sinazuyaje namubajije ikimugenza kuko sinashakaga ko nikuze yansangana nawe. Nti uje gushaka iki ko ndi mu kazi kenshi kandi nikuza akaba adahari. Cyizere yaranyegereye arampobera gusa njyewe ndamureka kuko sinashakaga gukomeza kumwiyegereza wagira ngo Cyizere ntiyigeze yumva ibyo nari ndi kumubwira
ahubwo yarambiye ati zana agatebe nicare kuko ni wowe nje kureba. Amatsiko yambanye menshi mubaza ameze nk'umutonganya nti ese uje kundebera iki, ubundi ninde wakubwiye ko ndi nge hano ngenyine? Numvaga ntashaka Cyizere hafi yanjye pe, ariko uko nashakaga kumuhunga niko we yarushagaho kunyegera. Namusabye kugenda gusarananira ahubwo mfasha imirimo yose nari bukore, arangije nsaba kumuha umwanya nkamutega amatwi kuko kumuhunga nta gisubizo biri gutanga. Mbuzi icyo nkora n'icyo ndeka, nuko njye na Cyizere twinjira mu nzu. Tumaze kwicara ahita avuga ati urakoze kumpa umwanya. Ndamusubiza nti ndakwinginze mbwira vuba nikuze tagusanga hano, sinshaka kugirana ikibazo na mukuru wanjye kubera wowe. Cyizere yambwiye ijambo ryantunguye, ariko nikuze yarimenya yari kwicwa n'agahinda kuko nikuze yaramukundaga cyane. Cyizere yagize ati ibyo kubana na nikuze ndikumva bitangiye kwanga, urukundo namukunda gumenya rutari urukundo kwari ukumuharara. Narabihakanye ndamwinginga ntiho ibyo ntabwo byaba ari byo, reka kubabaza nikuze kubera njyewe ndakwinginze. Nabimubwiye ndi kumwinginga kuko ibyishimo nikuze yari afite ntabwo byari bisanzwe. Cyizere yansubije ko atakomeza guhatiriza umutima we kubana n'umuntu kandi atamukunda. Yambwiye ko ibyo byaba ari kwica ubuzima bwe adasize n'umutima we, ndetse ko kubana n'umuntu udakunda ari ukumubabaza cyane. Ibyo byose sinari kubyemera, naramusubije nti nanjye singukunda, kubana nawe ntabwo byashoboka. Cyizere yanze kubyemera arambwira ati ntabwo ari uko utankunda, ahubwo ni ukuri kugirira impuhwe nikuze ngo mudashwana. Nabuze icyo mubwira ndamubwira nti ubwirwa n'iki ko ngukunda? Cyizere yaransubije ati sinahamya kunkunda, ariko icyizere ko wankunda uramutse umpaye umwanya nakwereka impamvu zatuma unkunda. Ibyo byose nabyimye amatwi ndamusubiza nti niba unkunda koko wita mukuru wanjye mu gihe imyiteguro y'ubukwe bwe iri hafi. Ndangije mba niteye icyara nti kandi wikwirirwa wirushya kuko mfite uwo nkunda. Kubwira Cyizere ko mfite uwo nkunda byaramutunguye, ijwi ryari riri gutitira nuko arambaza ati uwo ninde? Ninde wagize aya mahirwe yo gukundwa nawe? Sinari nzi icyo kuvuga kuko nakundaga umurambo, nubwo gukunda umurambo byari ikibazo. Ikibazo nari mfite nuko ntwari yari uwo mu baseka batigize. Natekereje igisubizo nahereza Cyizere ndamubwira ntuwo nkunda si icyo kibazo, ahubwo menya ko uko byagenda kose nge sinzigera ngukunda kuko sinaca inyuma nikuze. Cyizere yari ruhukije arambwira ati uri kumbeshya, ubwo ni uburyo bwo kumpunga, nta muntu ufite ukunda. Nahise muca mu ijambo mwemeza ko mufite, mubwira nti ntabwo nakubeshya mfite uwo nkunda. Ndangije noroshya ijwi ryanjye rizamo agahinda ndakomeza nti nubwo ndi kure nubwo urukundo namukunze rutashoboka, ariko ndamukunda cyane. Cyizere yatunguwe n'amarangamutima navuganye ayo magambo apfa kunyizera. Arakomeza ambaza ibibazo nubwo kumubonera ibisubizo byari bigoye, ariko nirwanyeho ndetse ndwana kuri mukuru wanjye ngo atabura umugabo. Nakomeje kwinginga Cyizere mwumvisha ko kubaka urugo bidasaba urukundo, ahubwo bisaba kubana neza n'uwo ukunda. Cyizere yari afite agahinda kenshi, intimba iri ku mutima we, nayumvaga mu gutera k'umutima we. Numvaga mufite iyi mpuhwe ariko ntacyo nari kubikoraho. Nyuma yo kuganira byinshi Cyizere afite ikiniga, nari ndi kubyumva ko Cyizere adakunda mukuru wanjye. Narabyirengagije ndamwinginga ko yakomeza ubukwe niba ari urukundo ruzaza babana. Namuganiriye inkuru nyinshi z'imiryango itandukanye, aho usanga umugabo n'umugore barabanye bataziranye nk'uko kera byabagaho iri terambere ritaraza.
Nyuma y'ibiganiro byinshi twageze aho ibitubabaza turabireka, ahubwo dutangira gutebya. Kuko Cyizere yari indengabaganizi, yaransekeje cyane pe igitwenge cyaradutwaye, amasaha nayo ariko yicuma. Kera kabaye mama arataha, yumva mu nzu harimo igitwenge cy'urumenesha. Mama yinjiye mu nzu yihutaje kureba uwo musore useka yisanzuye. Atungurwa no kubona ari Cyizere. Nta kintu na kimwe nakoraga kiza mu maso ya mama. Mama yarantonganije nk'uko bisanzwe agira. Ati kuki utakiriye umushyitsi, urabona ukuntu wamwicishije icyaka. Munyana uri umwana mubi pe. Ntacyo nari mfite cyo gusubiza natabawe na Cyizere wandengeye. Agira terega wimutonganya ntagahe ndambara hano, ahubwo se mumeze muti? Mama yamusubije ko ameze neza, ahita nyirukana ambwira ko ngomba kujya mu gikari. Ubundi mama yita kuri Cyizere amuhereza umusururu ndetse n'ibiryo. Icyo mama atamenye nuko Cyizere ari we wari watetse ibyo biryo. Mama yarazi kuganira. Yarinze Cyizere irungu kugeza ubwo nikuze yaje. Cyizere yaramusuhuje, mama bahakanya baraganira biratinda. Nikuze yashaka kuvugaho imyiteguro y'ubukwe igeze, Cyizere akabizibiranya. Mbese iby'ubukwe ni nkawe atarashaka kubyumva. Nikuze ntiyamenye impamvu kubera urukundo rwinshi yari yarabaye impumyi. Amasaha amaze kwicuma Cyizere yarasezeye yarataha. Nikuze aramuherekeza nuko nsigaraho nibaza uko ndabigenza. Ngo mburire Nikuze ibyo gukunda bivemo, nubwo ubukwe bwabo bwari buri hafi cyane. Amabanga yaramaze kuba menshi mu mutima wanjye. Kumenya ko kananyandekwe bagiye kumukura ku ntebe y'urusisiro rwacu, ndetse no kumenya ko Cyizere adakunda Nikuze. Ibyo byose nari nshakaho nabiganiriza ariko nkamubura. Ninde nari kwizera? Mu gihe nkiri kwibaza ibyo bucura yansanze mu cyumba, ambwira ko Cyizere anshakisha cyane. Musubiza ko bitashoboka bucura yakomeje kumpatiriza ngo njye guhura nawe, numva biranyobeye. Ndamubaza nti ese kuki uri kumpatiriza kandi ntabishaka? Bucura yaritonze arambwira aterega Cyizere aragukunda, kandi byaba ari byiza ubanye nawe kuko Cyizere ni umusore mwiza. Nari nzi ko ari ibanga iby'urukundo rwanjye na Cyizere. Nahise ntungurwa mbaza Bucura nti wabibwiwe n'iki? Bucura yaransetse arambwira ati amaso yarabivuga buri uko akubonye. Mu matsiko menshi nahise mubaza nti ese n'abandi barabizi? Nari mfite ubwoba bwo kubaza icyo kibazo kuko nari ndi gutekereza ko na Nikuze yabibonye. Bucura yandemye agatima ambwira ko Nikuze atabizi ndetse na mama atabizi. Ariko ko urukundo rutihishira n'ubundi bizageraho bikamenyekana. Nanze kwenyegeza umuriro mbwira Bucura ko ajya kubwira Cyizere ko bitakunda ari ugushaka undi munsi. Gusa Bucura we yakomeje kumbwira ko njye na Cyizere tuberanye. Nubwo byari byiza kubyumva ariko byari bibihiye amatwi yanjye ndetse binteye ubwoba. Bucura yageze aho aranyumva ajyanira Cyizere igisubizo. Nanjye nsigara nibaza ukuntu njye na Cyizere tuberanye biranyobera. Ndabyirengagiza mbiharira abafite amaso kuko bo babona ibyo ntabona. Bucura yagarutse ambwira ko Cyizere yagiye ababaye cyane, ariko ntacyo nari kumufasha kuko ntago nari kwishyiraho urwo rubwa rwo gutuma ubukwe bwa mukuru wanjye bupfa. Sinari nzi impamvu mama yemeye kujya ku ruhande rwa banyarwanya akanyandekwe. Nayimenye igihe inama yo gushyiraho umunsi wo gutera akanyandekwe yari yateraniye mu rugo. Burya se wa Cyizere yari umwe mu bakeneye kuyobora urusisiro rw'abaryama. Inama barayinogeje banzura ko iminsi ibiri yari bukurikireho kanyandekwe bagombaga kumukura ku buyobozi. Iryo joro ryarangiye imyiteguro yose yo kugaba igitero kuri kanyandekwe bayikoze,
maze kumenya ibyo byose nibajije niba nikuze azi ku rugo rwa ruzubakwa ku masezerano yo kugabana imyanya yo kuyobora baryama kuko mama we nawe yahoraga yifuza kuyobora byibura rimwe amabanga yose numvaga kuyabika ntacyo bintwaye ariko koroha nikuze byo byari biri kumbabaza nafashe umwanzuro wo kumubwiza ukuri akamenya ko uwo yita umugabo watamukunda numva mfite ubwoba bwinshi kuko sinari gukira mama kiri kwibaza uko ndabigenza bucura yaje yihuta afite ubwoba bwinshi anzaniye inkuru yo kunkura umutima